hanyuma mu gitondo ho ukuntu byari bimeze ahitwa Bishaka urahaze Bishaka bazane no bahakubitiwe. Bishaka na gace kateganye n'ahitwa Ikirwa, umusozi wa Kirwa adu wari urimo yavuye muri Kirwa ahongira Bishaka. Bashaka ko barisuzuga ariko kare bikomeza kuba jombihwa mu kirenge. Sinibaza ukuntu Mvetura cyangwa se abayobozi bashobora kugira ibisobanuro abaturage bo muri abice. Biragaragara ko harimo challenge zikomeye. Jewe mako nagize nuko harimo abaturage bakorana n'umwanzi. Barimo nanda bafite. Noneho aho utinyira wenda uraza gukomeza. Uziko Mvetura yabaga ina deployinga n'abasirikare bayo bagiye bavuga bati kwa kundi komanda ashobora kuvuga ati igikundi iki niki mucangaha niki gica hangaha uziko abaturage akenshi ntago bahunga ngo bajye kure. Ukumva muri Wazalendo ayo makuru ariko yakira direct ko wanazamuka na ruguru zabibwe naho ado yari maripanga ku kintu kijyanye n'inzara waraza kuti na waratera ne uri gutera zampati na warazaga corporation zo kwiba ariko agasiga yisha umuntu nubwo wenda muri no misi biri kugabanya karindi ariko uratera icyumvirizo kumva akayihayiho mugani wawe afite nako kuza gusabota abaturage. Ibihe byiza kuri mukunzi wa Bwiza TV na Mapendo TV aho uri mu bice bitandukanye. Reka ngushimire kandi nkwifurize amahoro y'Imana kuri wowe mu byo urimo mu byo ukora byose mu migambi yawe mu mirimo yawe ya buri munsi. Uyu munsi ni kwa gatandatu ni tariki 15 sibyo kedi? Yes. Zo kwezi kwa 8 umwaka wa 2026. Natwe tuje mu kiganiro cy'amakuru agezweho ku mugoroba gende meke kayiranga. Nanje ni Richard Kedi. Kedi umeze neza? Ndaho ndashima gitare nta kibazo kabisa. Ibintu ni barabara cyangwa se ibintu ni munange? Ibintu ni sawa cyane je nikoreje Kigali. Warabibonye Kigali hari zuba ry'igikato nsuhuza cyane mwenyewe abantu benshi twararamukanyije bavuga bati bara turaryamyeho wowe n'abantu benshi nanjye mazimisi n'abantu benshi cyane ariko ni byiza rwose ko barambwiye ati rwose umutarame twa Kayiranga uzamudutahirize ndagira ni rwose uriya byagorana cyane ko tutabonana ku manywa iyo tutabonanye ku manywa tubona ni mugoroba siko bimeze so intashyo rero ndabazimpaye tayari zakugeze nazitanze ndaziguhaye barimo ntuza Bedast tuzansurize Kedi hari n'undi mugabo umukorera muri Chic yize kumbwira ati uzansurize Kedi cyangwa nuzuzamunzanire ngo hari igihe tuzakatira nkukatisha ahantu mbe nkwinjije ahantu nyinjize mu mwiveni wisange rwose watawe muri yo mukomoka muri za Rubero rwose yambwiye ati ewana ndabakunda cyane cyari igihe umuntu ataha nimugoroba na ya jamming yo muri Kigali agaterekaho rwose akagenda akurikira neza cyane ukuntu bimeze muri make dusuhuze abadukurikiye bari gukika imirimo agenda batwumviriza ari mu modoka ese ko uyu munsi ni na weekend by the way baryoherwa na weekend bashobora gusoma gake ariko banayiryoherwa da muri misi ngo gusinda ni ibibazo bikomeye cyane usije ko natari na byiza ariko no gasoma nyine bagasome ngaye nguko katwifuze byiza rero barimo Pastor Sefaranga Pastor Mathieu Sabato yarangiye barimo Kayitesi barimo Mabiris barimo Shumbusho barimo Rose barimo Jackie Sam Alphonse turamutse kandi abantu bari mu Burundi Bujumbura bone tuya tunavuga amazina kubera ko tuzi ko bari muri harabaguhambira utumva utabona cyane mwese tugeze gute tubahaye yamba bari turabasuhuje kameme bari mu bice bitandukanye ariko kandi dusuhuze umwe mu bapapa bakore Mapendo TV Gitendo bakatugurira mikoro meki ndabona uryoshye rwose hano rwose umuvandimwe Jacques ni benshi ariko mwenye bariyizi amashimwe ni menshi cyane wankoreye Gitendo azibagirwa kamikoro kana nubije kana vuga neza rwose aka kamikoro nubumara
bamaze ibisi barekaramaga amajwi yawe niho igihe ikibazo n'iyi ngiyi yanjye barekarama amajwi ariko nuko imeze bihanga nuko ivuga igihe kiragira nyine bigakunda ngira ngo sound rwose kuri Mapero TV uwo muntu tumushimire turamushimiye cyane yubahwe ahari hose ibyo ko yakoze ikintu gikomeye cyane ikintu cyitwa sound yagikozeho iyo sound ifite ikibazo ari ikibazo burya watureba mu mashusho atameze neza nubwo nabyo atari sawa ariko your voice amajwi kuko nta makuru abaye turabashimiye cyane kandi reka tujye mu makuru duhereye muri Nord Kivu na Sud Kivu turagerayo no kujya mu Burundi Kedi Karehe ibintu bikomeje kuba ibindi Karira yanziraniranye ngo bashaka gufata ngungu tujye muri Masisi babwira ko za Gatoya bacanshuro komeje kuyisuka wagaruka mu bice bya hirya bya Ganaza Nyabyondo naho FARDC iragira iti nibibeshye bakaza muri Pinga twebwe tuje kuyirinda nibeshye bagatekereza kwizamo natwe tuzabashamburi so ni byinshi tugiye muri Sud Kivu naho hari bikomeje kuba ibindi abarundi bakomeje gusuka ingabo n'ibikoresho byinshi cyane banaba ko hashobora kuba habayo kwiyorganizinga kwabo muri Rubirizi muri no weekend cyangwa se cyumweru turiko dusoza plane dora ruzizi kabisa nibindi iyo barashaka kuyishamburira mu hano bashaka gushamburira plane bakarinda Uvira bakarinda Pinga bagashamburira Minembwe na Poezero hanyuma bagashamburira na Bukavu birimo byo bashobora gushamburira banyuze mu bice bya ruguru za Kauzi Biega abashaka kubikorera surumva ko hari ibintu byinshi cyane hari umwuka w'intambara mwishi bwana Kedi wayikaze twagiye mu makuru yacu Meki Kayiranga urakoze cyane tugiye kwanzika aya makuru tuyahera muri Kalehe kubera ko ni Kalehe iberemwe imiripuko hafi iminsi 5 ikurikiranye ubudakuraho kugeza nubwo kuri phase ya mbere twabonye za shanje zibatombe kuri adu yazikama azifata zanuza za Kamatare zirafatwa ngo zarumbishi na za Cambombo byari ibindi so nibyo Mvetura nayo iri gukora ibishoboka byose yisubiza turiya duce ariko haracyarimo ihwa kubera ko FARDC n'abambari bayo baracyarifite bimwe muri ibyo bice tumaze kubabwira haruguru aho ngaho harumbishi baracyayifite Meki iyo urebye ubona kino ntambara barayiteguye uretse ko tutasebye kujya tuyiganirira abasanzwe badukurikira ariko iyi ntambara FARDC yigize seriye cyane ikimenyimenyi nuko bari kurwana muri Kalehe ukumva anytime no muri axe ya Gatoyi bakwadvancinga cyangwa se batangiza flow bikwereka ko nyine bya bitero byabo biri similitane twagarukagaho ubushize nibyo bisa naho bibyegereje agenda basa nk'ababitegura ariko Kedi je mbona ko kwa M23 Karehe bashaka ko barisuzuga ariko Karehe bakomeza kuba jombihwa mu kirenge sinibaza ukuntu M23 cyangwa se abayobozi bashobora kugira ibisobanuro abaturage bo muri abici biragaragara ko harimo challenge zikomeye jewe mako nagize nuko harimo abaturage bakorana n'umwanzi barimo naye ndabafite noneho aho utinyira wenda uraza gukomeza uziko M23 yabaga ina deployinga n'abasirikare bayo bagiye bavuga bati kwa kundi komanda ashobora kuvuga ati igikundi iki niki mucangaha niki gicaha ngaha uziko abaturage akenshi ntago bahunga ngo bajye kure ukumva muri Wazalendo ayo makuru ariko yakira direct ngo mugende mubategere mu gaca kanaka ngo bacihana wakurikirana ugasanga numwe wa civil baraho ngaho Meki bari kuyatanga ariko ni nako byageze muri Masisi nk'icyo code defense urabizi icyo cyakoze M23 mu gutanga amakuru nyuma yuko bahindamo umusiri cyangwa kwahindamo ubudeyi wabonye ko hari cyakemutse mbona Karehe M23 ubwo yagufata Bukavu Karehe yabereyemo imirwano buri Karehe nabonye yaranatinzemo n'imirwano kandi M23 yarapasaga igana za Bukavu ubwo Karehe bayirwanemo ibyumweru hafi nka 2 ubwo kuva umujyi wafatwa wa Goma Bukavu yafashwe nyuma y'ukwezi minizi yuko ukwezi kose M23 ari imirwano muri Karehe uko byibuka neza Karehe M23 ifata umujyi wa Goma yuko ko twagiye mu mujyi wa Goma kubera ko bafashe Goma bari mu mirwano za Karehe ndetse n'amabumbe twarayumvaga ikindi ko bafata za Ngungu za Minova harimo n'abakomeje bagira gute binjira muri Karehe za Karungu bakomeza mu bice bitandukanye so ukabona rero ko Karehe icyambere nk'umuzarino witwa Bahigi hariya umuzarino witwa Bahigi ni umuzarino bavuga ko yamaze gufata ndetse yigiza karakajya hariya
ubundi mbere ngo ntiyicaga inka ntiyanibaga inka ariko basigaye bikora byose nyuma yo guhura n'abarundi no kugira ibintu byinshi cyane agira ubona ko Bahigi n'ubu Bahigi niwe ufite position ye muri Rumbishi Bahigi uyu ariko hari habaye rotation nuza uyu Mutayomba abaruza Axel Rumbishi Bahigi bamutransfera gatoyi noneho bafata Macano Cuyi bamujyana Warikare so ariko kubera ko urugamba rwo muri nuza rwashindikanye Bahigi yongera hagaruka nk'umuntu hamitiriza hari ahantu urumva yongera hagaruka bikwereka ko nyine erega meki nuko wenda M29 iba yanabikurikiranye neza cyane ku buryo isaha ku isaha ibigomba kuba ya replika cyangwa se yasubiza ibi bitero ariko babitangira kubitegura bigaragara. Gira amahitamo meza yo kwita ku buzima bwawe, hitamo Prime Health Infinity. Nitwe dufite umwihariko wo kubaha ubujyanama, regime, kubakangurira kumenya uko umubiri uhagaze, kubaha product iz'umwimerere zikomoka China, India, Malaysia n'ahandi, zujuje ubuziranenge kandi zifasha umubiri kubona ibyo ukeneye byose, kuwurinda no gukira indwara vuba. Ngaho cukubiri n'indwara zitembera ry'amaraso, diabete, umuvuduko w'amaraso, umutwe, stroke, imitsi, impyiko n'ibindi, indwara z'imyororokere, prostate, kubura ubushake, gucika intege, imisemburo mike, ibibyimba, kutabyara ku bagabo n'abagore, indwara z'igogora, umwijima, igifu, amibe na hemorrhoide, naho abarwaye umugongo, kubabara ingingo, umubyibuho ukabije, amenyo n'amaso. Mugane Prime Health Infinity i Kigali, ni inyuma y'isoko rya Kimironko hakurya ya Vision Restaurant, ku Gisenyi ku muhanda w'amadepo umanukiye muri avenue yo kwa Clave RDC mu mujyi wa Goma, ni muri gare centrale de Goma haruguru ya Rond-Point Signers. Ahi Goma tubafitiye massage, aho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika dufiteyo stock n'aba agent niho muyifatira. Canada, Australia, Europe cyangwa se Uburayi, Aziya n'ahandi muri Afrika dukoresha iposta, DHL Express, FedEx na UPC. Abari mu Rwanda mwadushakira kuri 0788 99 05 76. Abari hanze mukongeraho code gusa. Siritu baranabivuga siritu n'abakurikiranize nkuru dukora babona ko tutajya duhema kwabwira tuti musabaza rendo bari Beni bavuye bahawe motivation niyi uyu munsi ariko barimo bataravayo ba Beni bingo baracyari umujyi barabaryohanye yababuze indege bazanaga indege ifite ibibazo bari kuyikora gajugujugu yagize ibibazo cyo nakoze ikiganiro na bora nuko ntaragira uburyo bwo kugishyiraho ikiganiro kiri mu rutonde rw'abasirikare ba FDL bari deployed mu batayo batayo FARDC n'amabrigade mu bice bitandukanye. Rero kenshi twigarukiye muri Karehe yabaye imberenge cyangwa rwiziringa kuri M23, aho ubona M23 twebwe tutatuyemo hariya ngo tumenye ngo uyu ni umwanzi cyangwa se umwanzi, dukorana n'izi tukibaza M23 yananiwe gute Karehe ko byashindikanye mu gihe barwanaga muri berekera Bukavu, uyu munsi bimeze biti se nuko basuzuguye umwanzi. Ikindi kintu nibaza ni gute M23 ugenda ikarasa umwanzi yamugezaho igeza ikagaruka inyuma. Ibyo nibyo tuba twibaza, ariko urebye imiterere ya Karehe Meki Kayiranga imeze nka yawe Kare tujya tuvuga cyangwa se Masisi, axe ya Gapinya Byondo gusubira Gatoyi ukongera ukajya za Mpati cyangwa se Bibwe, kubera ko igice kinini kirakontororwa na enemy kandi na amashyamba hari izitwa ngo niba amashyamba ngo ni Kinono epfuragira yo usangira kujya guhunaraze nizo za bya bipori bindi bya Kabuzi Bunyakiri nayo ni bipori, urumva bigatuma enemy abona mwaye zo gukora manevre ziwe, yaba mu kurifosinga yaba mu gihe anarashwe kuba yanavanwa ku kiwanja, urumva already bitarukana ko ngukana muri Nyiragongo biba bimeze nk'ubu. Enemy uri hano muri Nyiragongo ntabwo ari waduyi wa kihandagaza ngo agabe igitero ku mujyi wa Goma, urumva ngo ashobora kutawuvamo yakigaba ariko bakamuhigisha uruhindu cyangwa se no gusubirayo yaturutse, uretse kwitwikira ijoro ntabwo yabibasha ubu ngubu. Kubera iki ibice byose ibice byose bikikije
cyangwa se biri muri iyi parike ya Nyiragongo ikozeho biragenzurwa na M23 Meki Kayiranga. So ariko Kalehe urasanga ari groupement irimo igice kimwe Adui, ikindi kirimo M23. Already ni ikibazo nkazira rohari. Ibice by'ishariya birimo FRDC, FDLR, Wazalendo. Ikindi kumva kirimo ikindi gice kumva kirimo M23. Nuvuga ngo ni territoire imwe irimo ba administrateurs babiri. Abyumvise territoire kwa kundi twumva ngo Nord Kivu irimo ba governor babiri. Hariya Kalehe irimo ba administrateurs babiri. Administrateur wa M23 na administrateur wa Kinshasa. Kubera iki nuko Kalehe nyinira cyafite igice kinini. Ariko ahangaha ni emve turi bifitemo ubushake uko sinibaza uburyo uvuga ko urenga agace nuvuga ngo kare bayisize inyuma barigendera bajya gusekiriza ahandi. Aha niho ubona ko bigoye cyane bazahorana na menace ziva muri Wazalendo no muri FDLR uko hari abaye FDLR habaye Wazalendo abaye FARDC abaye n'abarundi. FDLR iri hariya ni ya indi y'ikigugu Meki urakurura makuru kumva ahantu hitwa Hombo haba ngo Hombo ebyiri, Hombo Nord na Hombo Sud. Ngo hamazige habera kuvurugamba rwa M23 rwatangira. Ngo hamazige habera training zo ku rwego rw'ejo kandi za FDLR tiwa ari izikoresha se ari izikoresha ko bageze hariya ngo ni tumwe mu duce bagezemo kera cyane, noneho bijandika mu bucuruzi bigira bagature baba nka FDLR zo muri Rucuru nyine bisanisha n'imiryango ya hariya hantu, none kujya kurokirita aba joininga biborohera bafata muri urwo rubyiruko rwabo. Niyo mpamvu wumva Adui wo muri kara gace ashobora kuba afite na resistance buryo umwe cyangwa ubundi bariteguye imyaka 5 intambara iri kuba already barabibonaga neza ko intambara iri kuzibasatira. No ubona ko hariya ubona ko bahigiye ashatse igiye gushaka kuza biranira nasi n'icyabishe Mbetura hano Kalehe harayigoye pe hakomeza kwiteza abantu uko gatoye byagenze. Ase ko yarigeze Sayimana yigeze kubavudukana Sinzi kabisa Sayimana ngo nejo nawe ngo yaragiye ejo forces za nibuza zari zirimo yigeze kubavudukana rwose zazirarara kubitakura mu nzira, ariko n'ubundi urabyumva ni ikintu cyitwa effective kiracyari Meki. Ariko kubwira igihe cyitwa igihe effective nano nkibara M3 ndisohoye 9,000 sibyo yasohoye akwezi kurashira bagiye bo 9,000 abandi bose agisora bagiye hari impinduka ageze ubona ku rugamba ni atari sana basohotse nyuma y'umujyi wa Goma nifatwa n'umujyi wa Goma n'umujyi wa Bukavu even n'umujyi wa Uvira bari hehe atari kabisa atari. Yes Kedi rero nkuko twari tumutuvugwa umuntu yarafashaga pause gatoya ngo banza namwe no ku mazi ntago babyoroshye ya ijwi buriya ni ikintu muri kibari cyo kwitondera. Yego Kalehe yabaye inzirongwe cyangwa amugani yabaye wiziringa kuri M23 aho wibaza ikibura kugeza nubwo nabaze sinza aho nabaze nsobanura ngo Makenga yigire ku rugamba yagiye gukifatiramo gusa ariko umuti no kurasiziza warikane zo ziteza akajagari hari Meki. Iyo urebye ni nubwone bwarimo ni Kalehe nubwo ari mu majyepfo ariko ubona ko ikiboshya nubundi ni warikare Meki Kayiranga iza gato izitarimo zaremeka zavuyemo ngira ngo aka kajagari ko muri ino axe ya Kalehe nako kaba kagabanutse. No kuvuga ngo Mbetura izavuga ko izabona umutekano mu gihe itarafata umwanzuro bango ese twiyemeje guturana warekana wazane zituye muri warikare kuko Kalehe koze ni iki gisozi ni iki cyamba cyakawuzi Biega na Kinono. Yego na Kinono ni irindi cyamba ni pariki nayo ni indi cyamba kandi ry'amagasa riri hariya nayo ni pariki. Yes vuga ngo afite Bunyakiri y'igikwazo cyane nayo ni amashamba duce twishirango bafite Bunyakiri bakagira kawuzi Biega niyo Kinono na Kinono iri ni ishyamba naryo ry'inzitane kandi za FDLR Meki wike ko Nord Kivu itangiye kugeramirwa zagiye zifata amato kandi zomokeraga n'ubundi muri karagace kibuzi sheferi yabuzi bagiyeho cyane muri Bahavu bakagira na warikare na warikare. Mu by'ukuri urumva ko hari challenge zibi bishyamba Mbetura yasaba kugira ngo ije mu mashyamba hanga ntibi tuvuga za Nyiragongo umunsi zagitegwa zambushi zivuye muri Nyiragongo na hebe yabigizemo hari kandi kwibaza abantu ibitse muri Nyiragongo babitsemo iki. Ikindi niyo urebye usanga Meki n'ibyo bimwe twagarukagaho usanga mission babahaye ababazarendo nugusabote mu 23 kandi barabikora
kandi M23 niba ibibizi na mbere uko bikorwa ariko hajya kumva barayishoreye bayigarukirije shanje shanje kumva abantu batangiye binumbi batangiye gushyiramo mugongo ayinaya je se shanje bo ntibari bagosweho shanje ari yagoswe mu masangahe nyuma biza ngo guhinduka sinzi defense imwe Sayimana ngo Musada yajyayeyo urabihindura nyine bahita bagira bajya handi hanyuma mu gitondo ho ukuntu byari bimeze ahitwa Bishaka urahaze Bishaka bazane no bahakubitiwe Bishaka na gace kateganye n'ahitwa Ikirwa umusozi wa Kirwa Abdul wari urimo yavuye muri Kirwa ahongira Bishaka yego abonye ariko ahitwa sinza kandi gace yaravuyemo nanone bari bamaze kumuhondagura urumva hari agasozi bazingiye bahitanguye aka gasozi di ejo twose tukavuga agasozi akibagiwe ku akitanguye ko no mukaya oya ni bari mbuku wiki ndaza kukibuka ka gasozi wanditse gute be ngombwa ko njya no muri audio z'abantu banjye nakibuka so agasozi barashe defense bayihanaguye M23 yihanaguye abantu bari ku gasozi kakirwa nabo bahita bagenguwa bajya aho ngaho Bishaka rumva yaragerageje kuresista ariko rede sasa n'igice niho hari amakuru avuga ko hari M23 igeze Bishaka bazare no bari barimo bakimbiye biruka abantu bari kurwanira hariya akari kurwana witwa buri maso unamenye kari indobanure ubwo buri afande buri maso n'uri kuhondagura ntuzabaza ndo M23 harimo bakomanda bikora nkota gusa niba boss wabo nawe yagezeyo rero urumva biza kuba bihindura nyewe yaje ahubwo birakwereka ko hari muri Masisi yaraho kwitondera cyane bavuga ko muri Karera hitwa Bweramana Runengenge Bukumba Karungu Chambombo Karungu se nabere bayifashe Karungu ngo bari bayifashe igice kimwe Regeze za shanje watangiye kure imisozi ya za Minova ni bisozi urebure no mu Rwanda bya bisozi birumbaraye cyane Minova biri hariya hasi shanje uhageze ngo bagabye mu byerekezo bibiri hari icyerekezo cyagomba kwa divasinga na axe ya Ngungu hakaba ikindi kigomba kuza kimena Minova ari or Minova buriya ni Karungu birafatanye yego so wageze no muri misozi ya za Karungu already nyine ubivuze ko nizo za Minova yo biza gukomeza hari kuba ari ibibazo bikomeye cyane kuko nabango bari bageze harimo Bweramana Runengenge Bukumba na Karungu byose cyo kuza kuva ko M23 yagize gute yahisubije ahangaha sombora ko azarendo zamaze kugera kure cyane zimaze gukataza sembe turumva ko yari kwikarayi kede yari kwikarayi byanasabye kikora sentire ikomeye cyane kubera ko nk'agace kari strategique bita Numbi bari bavuze bati Numbi ramutse ifashwe kaba kabaye ishyano ryaba ricitse umurizo ariko bagerageje kuresista ndetse n'ishanje babonye ko bahise bagira reaction babigizeho byuzi birometero 8 ariko Adui ntiyava muri shanje nyine kuva muri centre no kuva muri area yose ni kimwe urumva ubona ko nyine hariya harimo intambara ikomeye bwana Meke Kaira harimo intambara ikomeye kedi ubwo ni muri Karehe wenda ubwo afande Makenga yagiye cyangwa se no wari wese yagose atanze itegeko kwenda rikakaye ashaka kuvuga ati ubundi habananira gute kuko nawe uje bibaza kuki abigombe akajyayo urumva reka ko nyine ni igisure kiwe ariko urumva nabandi bakwe kuba bikora Meki buriya turavuga intambara zo muri Karehe ariko ejo cyangwa ejo bundi wumva ko no muri Gatoyi ntago bicaye barategura intambara bene ibi bitero rero M23 nabyo duratuvuga ibi bizi ntago bitungura ahubwo icyo tuvuga iyo ibimenye ikora iki basangara mugano w'abarundi tumwanza arakurondera umurondera ikora style sigaye ikoresha yo kuvuga tumwanza arakurondera ariko nyine ni ikibazo gikomeye cyane wabonye ko nka Kawere nejo baraharashe Adui yaraharashe arabombarize kandi bisha abantu so wenda intekereza ko igihe kigeze ngo bazanakubita Adui uhora yica abantu twika amazu yamaze kubigira ibintu nyine biri routine abaturage nabo bamaze kubimenyera bafata nk'intuza so urumva ko ni bagafata imyanzuro ihamya Adui agakubitwa akigizwayo ariko wanazamuka na ruguru zabibwe naho Adui arimo aripanga ku kintu kijyanye n'inzara waraza kuti nawe aratera uri gutera mpati nawe araza corporation zo kwiba ariko agasiga yisha umuntu nubwo wenda muri no minsi biri kugabanya karindi ariko uratera icyumvirizo kumva akayihayiho mugani wawe afite nako kuza gusabota abaturage yego urumva n'abaturage ndetse na M23 itasigaye na ndimo kuvuga ku kintu cya effective nkubwira nti
ariko ikintu bijyanye numva gutabyumva neza ibya effective kuko kibe ngiye muri statistique nk'umu analyst cyangwa se nk'umunyamakuru ukurikirana cyane abasirikare Mveture yasohoye bagiye gukora iki Meki Mveture ifite igice kinini nabyo tuyabwira abantu oya kedi Meki kayiranga zira Mveture ibi bice byose tuvuga yari yabifashe kera sibyo nyuma yo gufata ibice ubwo ndavuga yafashe umujyi wo gufata Bukavu yaje kugira abasirikare imibura abasirikare imaze gusohora mu matangazo ado bari munsi y'ibihumbi 35 Meki abasirikare waruzi ko niba igihugu nk'u Burundi kidafite umubare w'abasirikare bangana gutyo muri niyo minororo zacyo basirikare bari active bari kubwira 20-25 sibyo bumaze kujya muri Kongo 29 nyine reka tubare aho bashyiramo n'ibizimbano kure bari gutoragura ubungu bakarondamo hariya katubare wenda twestime ibihumbi 30 abarundi babarwaga ko bafite muri nominoro za ministeri y'ingabo ni igihugu uburundi bwose wakurigana ugasanga mu 23 uretse n'u Burundi ifite ibice bikubye u Rwanda incuro Nord Kivu ubwayo ibice bafite biraruta u Rwanda Meki Sud Kivu ibice bafite biraruta u Rwanda Meki ukabwira ngo ikibazo cya effective noneho hari n'imiterere idasanzwe ari ahantu haba imisozi n'ubu mwumva izo za shanje ziba zashindikanye izo za rumbishi nabyo ni ibisozi ku buryo bwango noneho bakanagira n'ikibazo cy'uko bari kurwana n'abantu banahazi bamwe muri bo kuko FDLR zamaze imyaka myinshi Wazalendo abenshi barahazi so bikagorana cyane bisaba ngo utegure wenda ujya urasa kote ziri strategique nk'ubureba nka Cyambombo Meki barakubwira ko yashindikanye kubera ko aduyi n'abasivile b'abashumba bivanze nujya kurasa Cyambombo nabi kuko nacyo ni igishamba urashiduka nushoramo drone rice nka yica abashumba yice uzingura kwica aduyi nunadivasinga nabi nabwo nuko ngo biri bugende ubwabyo bisaba kubanza watekereza kabiri ugategura cyangwa se ugapanga so bimwe mu bintu mbona by'imbogamizi Meki no kuba bafite igice kinini bagenzura bituma bahora batraininga ariko ingabo zikangaza ikibazo cya effective gikanga kikabagonga so urumva ariko ngiye ndi kwivuga gutyo atajya nuza kunyumva nabi uko irabasohora buri munsi so nibibasohora buri munsi impinduka nizihe bagiye kurinda abaturage mu biturage aho yafashe nabo kwagura ibice nabo kugizayo umwanzi so ibi ngibi ni ikintu kuko afande jo ndavuga ati tuzahurira mu kazi ndavuga afande Makenga ati mugende abaturage babone nk'umucunguzi so rero kuba baramaze kuba deployed abaturage barimo barabona nk'abacunguzi ikintu dushaka kucyo ko kandi mwitangaza ko dukora accountability niba bashize ukwezi abasirikare babyiye gatoyi bakabakiharasa kare ho ikabiri kuba kugenda iba mutombe mu byo kuri nicyo gikomeye cyane okay ariko none tukanabihuza tuti umwanzi wa M23 ndetse n'umwanzi w'abaturage akomeje kujya gute kongera imbaraga nawe Meki kintu gihari ni iki ngiki ikintu ahubwo mbona cyananiye M23 no kuvangura Masaka n'Urukungu ejo bundi abigaruka bavuga uti M23 gusaba abaturage bari kuri fro kuva muri ibyo bice ariko namenye amakuru ko nka zarumbishi bigize ibipinzi or ndibuka za 1992 hano umucengezi yari yarigiza akarakajya mu cyahoze ari komine Rwerere yewe na Mutura Meki byabaye ngombwa ko hashyirwa inkambi z'abaturage leta y'u Rwanda ishyiraho inkambi abantu baravuga bati muve mu Rutoke muze mu nkambi tubanze duhige aduyi tuhagikishe ko yavanwa Meki byatanze solution M23 ijya kurwana irumbishi imbunda zose bamanukanye enemy imbere gato yazimenye umubare umanutse n'ubu Makenga sari muri Masisi ubu ado arabisi ubwo wasanga drone zishobora kuba uribuka nka nuza nka Colonel Jemezo muri rugamba rushyushye ari muri Masisi ubwo yageragaza najya ni kinigi ni runigi ari ntera ni hafaho ni runigi ni muri runigi oya ni kibabi voila inzu yarahagazemo ari kuganiriza abasirikare nta uretse nk'Imana kiza akaboko akaba yarahavuye bateri komporo uhita ko nyine amakuru abagenda buri kanya Ede nawe abaturage bari mu mirongo y'imbere baba bari mwazira nsisiro zikoze kuri zisa no ziri muri zone rouge ubwabo habarimo abazarendo uzi ko babikirana ibanga Meki so M23 gihe ikintu mba mbona yakora iki kintu zagikoreho
tuvuge nk'abantu bari Kawere uva muri Kawere winjira muri Aduye uriya muntu uri Kawere gukora iki agarutse nyuma akaza akabacumbitse hari decisive igomba gukora abaturage nibakure mu mirongo y'urugamba nigabanya ibintu byo kuvuga ngo abaturage ngo ni impunzi none ko bari kubiteza ibibazo icyambere kamwe nk'urugero rumwe nk'umuturage wa Gatoyi ni mukure mu mirongo y'urugamba umuturage wa Nyabyongo ubu Gasenyi nk'umuntu uri Gasenyi arakora iki ni mukure uriya niwe nese ngo nkandi warasibi Gasenyi bamusanganye jeto z'umuganda bamurashe kwa kabiri umuganda wabaye kuwa mbere twarabivuza ngaho bamusangana jeto zo kuwa mbere orede uri kurwana n'umuntu wari magufasha gucukura indaki uri kurwana n'umuntu wari magufasha kujya gucaginga ibyombo nive mu baturage nikura abaturage mu mirongo y'urugamba nive mu baturage akazi kazayorohera kuko reka ngo urugero rumwe kedi kompara 160 igera muri kilometero bingahe 160 na izimbura zo mu bwoko wanareba no kuri Google ariko ntago igera kure kompara rya 60 ntago rigera kure cyane kuko riraropinga kandi amakompara ropinga burya kenshi nabwo aba ari bugere kure cyane urumva nkizi mbunda zirasa kapeti urumva 61 mm 60 mm mota minimum range nabyo ryo kure ya motor range so icyo mbona baravuga ko ishobora gutera muri metero 70 naga ari kure intoyi 120 nitwara nko muri itera muri metero nka banza ari 20 nari batari 10 na ama kompara arabanza gafata ikirera kongera kamanuka bubuye butosho kibuna nabo kigira kizamura cyane n'ikira kitwa 155 ko nize za na za BM muri azirasa kure kuko zo zirasa zisano ziba zirasa kapeti muri birometero 4 muri nuza 120 tuba turugero nk'umuntu azanye 120 ariko urumva 120 ni mukuru wa zose mukuru wa 82 mukuru wa 60 yeah ubivuze ngo umuntu afite 120 yaragiye gute yarasa mu baturage nuvuga icyo ashaka kuvuga ni se byo bari gukora hara muri nuza muri Kawere ugiye muri za Masisari uwo yuko uryo izo za Kawere hakurya ari Aduye bararebana barateganye so nibaza abaturage kwe kuva mu mirongo y'urugamba kedi bakajya inyuma ya M23 nuvuga ngo umuturage akava inyuma akajya inyuma ya defense za M23 kilometero nibura nka 5 ya nibyo ndi kukubwira nti buri effective firing range ni metero 70 paka ugeze no mu birometero 3 nibyo nuvuga ngo ikintu gihari ni ikintu ki urebye nka hano muri Nyiragongo impamvu twabonaga wenda yaretse abantu bo muri 15 irarasa bo muri 15 bishobora no kurasa muri kilometero 70 ni igihindi so urebye nk'ukuntu M23 yari yararegeje yari yararetse urujya n'uruza rwo muri Kibumba n'urwo muri Goma rugakomeza kubamo yari keneye amakuru yo muri uriya mujyi ariko se umuturage wa muhariya ko nawo bwa gutanga noneho ikindi kandi ko ubona ko nyine abantu bari mu mirongo y'urugamba mu buryo bumwe cyangwa ubundi bakwiye gukurwa mu makika y'iranga icyo kintu Everton yagicishe kintu nikure abaturage mu ariko none numva gutangaza ko ngo yabisabye abaturage kuvamo byari byavuzwe ko iri kubibabwira ariko kedi reka ngiye mbivuge muri ngiye impamvu mise nkubaza ibirometero zino mbona zirasabona nashaka kureba range ushaka kubiro tuge n'urugero umuturage wenda hagati ya na M23 harimo ibirometero 2 ko ibirometero bishobora kuba mu hari urebye unyuje hejuru y'imisozi sibyo cyangwa se tubari ibirometero wenda 5 noneho muri iyo quartier mbe turimo harimo n'abaturage nifata abaturage ivuye kuri defense za ibajyane ibabwire mu cyende mu birometero 5 kure y'amadefense abizagikenera ko bayishakira amakuru wenda igigira ukuntu abamotari baba bakora sibyo n'abajya mu mirimo baba bayijyamo ariko badatuye aho ngaho nabwiye kubigabanya ni nyine icyo ushaka kuvuga mu kuba serious ubwo yabigiye gukora za operation zo kuyiza iki wazana no bakajya kure nubanga igihe cyose yakora ama consolidation operation ni yakore wazarendo na FDL na FARDC bagiye kure y'abaturage aho bitishanje eje M23 harambiskade ebyiri bari bayiteze pe atirari yabo cyakora cyamakuru nyamenyira ku gihe umwe mu bakomanda bari hari aramwani ibintu bimeze gutya mwereza voice note nari maze kuvugana n'umuntu ni aka kantu muwe conjo kandi byari zirisiye uza makuru umuntu wayatangaga umuturage uri muri shanje urugamba rwabaye ariko yagumya kwanza kuko abatahunze turi kugabanya nayo ikintu cyose muri ibi bintu ukabwire kedi jewe ndi civilian yamba nari nabaza kudutuka ngo mwewe ngo mwe murabasibiye muvuga iki ngo mujye kurwana light yo kuvuga
ufite right yo kuvuga no kwanalize kandi namwe abaturage mudukurikira nani mufite right yo kuvuga uko mu byumba ikintu n'ugutukana ikintu uvuga kuko amakuru ahandi ndabizi ko nayo Mvetura yafite ko muri Rumbishi abaturage bakorana na FDL na FARDC na wazana ndabizi ko babizi amushuwa cyane ibyo ni inkuru nizo za Gasenyi ni inkuru zizwa rero mpamvu muri iki gihe nko mu bice by'imirwano rimwe na rimwe hari igihe twinda no gutangaza n'amakuru amwe nawe kandi uzi yes kugira ngo wenda urebe utaza kugira bushyira mu bibazo bikomeye rero atari uko tutamenye ibijya mbere bihari rwose nk'izo operation ejo bundi watangazaga nayimenye nijoro ko barimo bari kujya kwerekera bagiye kwikora so rero ari ibintu dukwiye kuba tureba kadi abaturage mu kwegera ibintu y'urugamba hari igihe uweze tumuturage wundi bameze n'ubutesi umuturage yegera guto masaso biriya bintu na FARDC abikoraga ukabona iteretse 14 hariya mu nkazanuza nka za kimashini waje ko ukabona abaturage bari muri metero nyinshi kandi 14 Mvetura buze kwihiga iraza kwihiga urekura ikompora ukumva ciro umwami abaturage barapfuye aratabaje so ariko kure mutotezi si ibyo ngibyo gusa bituma akazi kagorana cyane kugira ngo bamenye bahando ni ikibazo nyirizina niba umuturage wati dore bamanutse ari 5 bamanutse ari 10 ngiye ntanga urugero nkunze gutanga urugero rw'ahangaha mu cyahoze ari Cyanza ubu ni Cyanzarwe na Busasamana hari ahantu Meki yari yarananiranye bakaza bakamuhiga bamara gupuringa basuye mu defense hakaza ngira ngo nkana bita Busigari ni ruguru hano hari ubwo yazaga saa 12 z'umugoroba ukumva defense ziri hariya za sirikare ziri nka hariya akaza akajya mu rusisiro akibaga agakora ibyo akora yamara gacaho ariko babona bitazashoboka cyo gihe bafashe umwanzuro bavuga ati abantu bagiye mu nkambi abantu bibuka inkambi zabagiye za Busasamana baramuhiga mu rutoki paka bagikisha ko yambutse umupaka ugahita ushyiraho ibihome by'ubwirinzi bikarangira cy'umutekano muri izi nkengero z'amaparike cyangwa se inkengero z'iki zaho wazando ziri ikwiye kuvuga iti nk'abaturage mwe ku mpamvu z'umutekano ntabwo ikwiye no gutereta umutekano ntabwo watereta kedi ku mpamvu z'umutekano wacu n'uwanyu mugende Mvetura making sure ko igiye gukora operation zigize abantu kure kugira ngo herwe n'akazi kuko abaturage nibajya mu nkambi nabo bazagira gutazagira pressure banacumbika no kubavandimwe baturage kugira pressure yo kurindwa n'abaturage baza bahano bitwa za Mutaho hari inkambi yabuzi iba hano muri Goma kandi ntago bacyaba ko batarataha ariko ubu ngubu Mutaho iri kugenda itekana ejo cyangwa ejo bundi bazataha imirima yabo bayijyamo aracyacumbitse n'ibyo ariko kuko ari agace kari kakiri sispe mu buryo bumwe cyangwa ubundi aravuga ati baravuga bati mwemuretse gutaha nuko nguko bimeze n'ahandi naho ibyo byo niyo tekerezo cyane natanga kuri ibyo nk'abantu ibi bikwiye kuba bigenda gutya hano kare tujye muri Masisi wenda nyine twari turi mu bice bya kare dustanzeho n'ama input yacu y'ama ideas iyo tubibona uko aya makuru niba ngiye munyamakuru mbanyafite nkanze ngo wazano zigiye gutera zigiye kuza zigiye kuza abarundi bari kuza ngira ngo ikintu cyo kuba ko muri izi ntambara bazazana abarundi bahuza barwana Masisi na ngungu bahazi ibyo Mvetura baza ko nayo yabibonye ko ari byo twavugaga ari ukuri rero kare turebe muri Masisi na buri kare twifatanyije byo bimeze gute Masisi ngira ngo harabona abonye biripotinze aho bita ngo ni harabaza rero biripotinze inzara iri kurya none banatera n'icyumvirizo bakumva bakomanda babo baravuga bati twebwe ntago tuzava muri iri shyamba ngo keretse pinga niraswa urumva ubu rero hari uwitwa ngo ni kwa kane agana ku isaha moya hari umuzarendo w'iripotinze witwa ngo ni yabaga mu gace ka Hembe aba kwa komanda secteur bitanyeganyega uyu rero yitwa ngo ni Bebe Nsabiyumva hanyuma mu gutanga imiripokoro yaravuze ati rwose muri ubwo kuva muri Wazarendo utaha bakuvumbuye wakicwa ikindi kandi baravuga bati iyo utashye bagerageza gushaka famille yawe ya hafi bakayigirira nabi nayo muri make ubu bite nuko abaseke babashizeho bari kubashiraho ntago ari gutuma hari umuntu wakiripoting ubwo nabaje ni colonel ubwo byanga byakunda bayitwa colonel dore ngo nakabunda
akakarasi kamuguru pande washobora no kuza no gutanga amakuru byose birashoboka akavuga ko atashye nyamara agiye gutanga amakuru so okay durumva rero muri Karehe ibindi Robero bimeze bite so Robero ntabwo ndatera icyumvirizo Robero amakuru yaho turaza kuyatanga mu kiganiro cya kabiri yego so nibaza ko twaba dusoje hano Kedi muri Karehe nuko bimeze uko ibintu bihagaze nuko biri tuzagumya tukurikirana amakuru nk'ibisanzwe abantu baragumya kubabone amakuru tubagezaho tubabwira rwose uko ibintu bihagaze mukurikire Bwiza TV mukurikire Mapendo TV hano ushaka gusanga amakuru yizewe ni kuri ibinyamakuru ariko bikanagukenera kugira ngo bitere inkunga ube hafi amakuru akenewe urayakenera natwe turayakenera ariko dukeneye ubushobozi bwo kugira ngo aya makuru tuyagereho tunashimira kandi abantu bakomeza kudufasha naremo nshima ntiwampaye mikoro ejo waza akavuga ati Mikairanga rega studio ibikenewe utuntu twishi sibyo haruza kuvuga ati kamugure n'akamixeri cyangwa n'agatelefone kandi ukoresha gatuma ubona amashusho mazima cyane ko tuba tuzikeneye uriya nka telefone y'imboni bikwiye kuba yihariye cyane bivanga n'izindi document n'ibindi ababitekereza bakabiha agaciro rwose Imana igiye bagasana bagira neza uko tuzadutera imbere n'abazajya batera imbere kandi amakuru babona ko habo improvement niba umuntu yataga ikibazo niba utaka ikibazo cy'amajwi ukaba utaratera inkunga Mikairanga cyangwa Bwiza TV cyangwa Mapendo TV ujye wihangana uyumve gutyo niho ubushobozi bwe bugarukira so rero nibaza ko nibyo ngibyo Kedi nshimira abarundi bakomeza kuduhamagara ati rwose bari barahangayitse no minsi banyandikira bavuga ngo wagiye bari batumva amakuru yanyu ntibaba bafite ikibazo nawe kandi ndabizi nuko bemeza nige banagukura mu gitanda ati byuka cyane no naje ntakoze ibirenge hasi ndagukoreka twashimire twongere mu kindi kiganiro Katonda abe kumwe namwe bye